Ikaze none hano kuri Yegoo TV. Ikambanze mfata akanya ngushimire cyane wabashije kuwakora subscribe hano kuri Yegoo TV. Kugira ngo ugikurikirane byinshi, Yegoo TV igenda igutegurira byaba ibyegeranyo, amakuru agiye atandukanye ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye Yegoo TV izajya kugezaho umunsi ku munsi. Kubwira ngo nawe niba utarakora subscribe, nandika ngo ku magambo atukura ubashe kuwakora subscribe kugira ngo ugikurikirane byinshi Yegoo TV izajya igutegurira umunsi ku munsi. Akani kakanya kandi ni muntu ki ngo turebere hamwe amateka y'ibyamamare bigiye bitandukanye. Ese babayeho gute? Ese bageze kuki? Ese bageze ku nzozi zabo bigenze gute? Ese bakoze ari izo nzozi bafite? Ibyo barimo barakora ubu ngubu, ibyo byose tubirebera mu kanya kandi muntu ki ngo turebere hamwe ibyamamare bigiye bitandukanye, tukamenya amateka yabyo, imva n'imvano y'impano yabo, uko impano yabo ibashije kuba yabatunga, ndetse tukujyana mu kiganiro ni muntu ki. Ibyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo ugikomeze ukurikirane byinshi Yegoo TV izajya ikugezaho umunsi ku munsi. Yegoo TV uyu munsi yaguteguriye ni muntu ki yacu. Uyu munsi turebera hamwe ni umukinnyi wa filime majije kwamamara cyane wo muri City Maid, akaba ari filime yakinnyemo yitwa Diane, ndetse n'iyi Impanga Series akaba ari filime akinamo yitwa Kami. Ni umukinnyi wa filime kuva na kera, ni umuhanga cyane mu gukina filimi, abantu benshi baramukunda. Niyo mpamvu uyu munsi ni muntu ki ko bateguriye ubuzima bwe bwose. Ese yabugezeho cyangwa se ageze ku nzozi ziwe bigenze gute? Byose turebera hamwe mu kiganiro ni muntu ki. Uyu Diane cyangwa se Kami, amazina yiswe n'ababyeyi bamwita Usanase BAHAVU Janet, akaba yaravutse mu 1993. Akavuka ku itariki 17 z'ukwa karindwi, akavukiye mu muryango w'abana batandatu, abakobwa batanu n'umuhungu umwe. Akavuka ari umwana wa kabiri mu muryango. Yakinnye filimi nyinshi zigiye zitandukanye nk'Umuziranenge, City Maid ndetse n'Impanga. Yagiye akina muri filimi nyinshi zigiye zitandukanye buruko yatangiye gukina filimi muri 2015 irimo irarangira isatira 2016, karibwo yinjiye muri sinema. Nk'uko buri mwana wese akura, uyu Bahavu Janet Usanase yakuze afite inzozi zigiye zitandukanye. Nk'uko buri mwana wese akura yumvaga azaba umunyamakuru, bitaba ibyo akumva yuko azaba umucamanza. Nk'uko buri mwana wese afite inzozi zigiye zitandukanye, gusa izo nzozi akaba ashobora kuba yazigeraho cyangwa se zigahinduka. Uyu nguyu yakinaga ikinamico zigiye zitandukanye cyangwa se za teatiri ku ishuri, gusa bifata nk'aho ari ibintu bisanzwe cyangwa se kunezeza abandi. Ntiyumve yuko umunsi umwe ashobora kuzavaho umukinnyi wa filime ukomeye. Yabayeho mu buzima bwinshi bugiye butandukanye, yashakishije ahantu hose agira ngo arebe ko yakibona. Dore ko yabaye n'umucuruzi w'inkweto, ubwo yajyaga kurangura inkweto Kimisagara akaza kuzigurisha ku gasima aho bita ku gasaraba. Byari mu mwaka wa 2014 isatira 2015, nubwo yakoraga ubu bucuruzi arimo arashakashakisha ubuzima. Mu gucuruza ahangaha inkweto nibwo yagiye ahura n'abantu benshi bagiye batandukanye, ubwo bonagamo abantu benshi bamugiraga inama bamubwira yuko ava mu mudo mwiza cyangwa se werekana imideri. Gusa we akabifata nk'ari ibintu biri aho ngaho, abantu benshi bakomeje kubimubwira, nibwo yahisemo kuba yakinjira muri ibi ngibi byo kuba yaba umunyamideri cyangwa se akazajya amurika imideri aribyo bita ubumodo, bitewe n'uko yanganaga size yari afite. Ibi ngibi nibyo byamuteye kuba yashaka uburyo yashobora kuba yaba umumodo. Nibwo yaje kubaza uwitwa J Rwanda wari inshuti ya murumuna wiwe, amubaza uburyo ashobora kuba yaba umumodo, amurangira agency imwe yagombaga kuba yagana. Mu kugana iyo agency yasanze ibintu bitoroshye, asanga yuko atazabasha kuba yakoramo amafaranga nk'uko abyifuza, niko kubihagarika. Bahavu kandi yagiye acana henshi yagiye hatandukanye kugaragariza impano ndetse no kuzamura impano nko muri Alpha Palace. Angaya haciye ubwo bazamuraga impano zigiye zitandukanye nko gukina filme, kugaragaza imideri byo bita kumodaringa, kuvuga imivugo ndetse no kuririmba. Ahangaha niho yagiye ahurira n'inshuti nyinshi zigiye zitandukanye bagenda baba inshuti, ndetse ahangaha ni naho yaboneye impano yo gukina filime yuko ari ibintu byiwe. Niho ubuzima bwe bwo gutangira gukina filime bwahereye. Ajya ahangaha yahagiye kugira ngo arebe ko yakagura impano yiwe y'ubumodo cyangwa se kugaragaza imideri.
ubwo yaje kuba yahurira n'ingo bita Regis. Regis wari ugiye kumurika filme cyangwa se kugaragaza ikinamico. Yabuze uwari kumufasha mu gukina icyo kinamico, ubwo yaje kwitabaza uyu nguyu Bahavu kugira ngo abashe kuba yamufasha, abashe kuba yakinira filme. Nuko Bahavu we ntabwo yabyumvishaga ko yari umunyamideli, ntabwo yumvaga ko ashobora kuba yakina filme. Gusa muri wo kugira ngo amufashe, uyu Regis yamubwiye script ukuntu imeze, nawe apfa kumufasha aravuga ati reka mfe kugufasha uburyo bwo kugira ngo utabasha kuba waraburiza. Nibwo yatangiye kuba yamufasha mu gukina filime cyangwa se mu gukina teatro yari agiye gukina. Mu kurangiza Regis yamubwiye yuko afite impano itangaje, amubaza impamvu ahubwo atitabira mu gukina filime kurusha uko yitabira uwo modo, dore ko gukina filime yabonaga ari impano y'iwe idasanzwe. We ntiyabitinzeho gusa yamwatse contact amubwira yuko nazajya abona ahantu hari casting azajya amubwira. Nibwo uyu nguyu Regis yaje kwikomereza na Bahavu arakomeza, gusa nyuma Regis aza kumuhamagara amubwira yuko agomba kuba yamufasha mu gukina filime yari arimo arakinisha ku ishuri, dore ko yararangije ishuri rya film production, agira ngo agaragaze yuko yabashije kuba yafata aya masomo yiwe neza, yagombaga kuba yagaragaza agafilme gatoya. Ubwo yaje kujya kumufasha mu gukina iyo filme yari kugaragaza nk'umunyeshuri wari urangije film production. Arangije kumufasha aho ngaho niwe haboneye n'inshuti, inshuti zagiye zimufasha kubona amaconnection agiye atandukanye, zimurangira ahantu hari amacasting agiye atandukanye. Uyu Regis wari urangije ishuri rya film production nibwo yaje kuba yahamagara Bahavu kugira ngo abashe kuba yamufasha mu gukina agafilme gatoya yari kwerekana ubwo ari kuba arangije kwigira ishuri. Araza aritabira nibwo yahuriye n'inshuti zigiye zitandukanye zamufashije kugenda yitabira amacasting agiye atandukanye. Nyuma agiye yitabira amacasting agiye atandukanye, ku bw'amahirwe mwaka w'2016 ubwo yakinnye filimi ye ya mbere Umuziranenge. Iyi filimi kandi akaba yarimo main actor cyangwa se umukinnyi filimi yari yashingiyeho, akaba yitwaga Jasmine. Iyi filimi akaba ariyo filimi yamwinjije mu kuba yakina filimi, ari byo bivugwa yuko yatangiye gukina filimi mu mwaka w'2016. Umukobwa umaze imyaka mike muri sinema gusa uwavuga ibigwi bye ni byinshi cyane, kuko amajije kuba yakundwa cyane. Kami cyangwa se Diane wakuze ufite inzozi, inzozi z'uko azaba umunyamakuru cyangwa se akaba umucamanza, zose zarangiye uyu munsi wakinaga filimi ye ya mbere mu mwaka w'2016. Muri 2017 nibwo yaje kwisanga ari muri filime City Maid, filimi ica kuri televiziyo y'igihugu RTV, ubwo abakinamo yitwa Diane ari mushiki wa Nick. Iyi filime City Maid avuga yuko iyo filime yagiyemo ibihe byiza ndetse agakuramo na experience cyangwa se ubuhanga ndetse n'ubudahangarwa mu gutegura filime, dore ko aribyo byamufashije kuba yategura filime ye bita Impanga. Ubu ngubu tuvugana Bahavu ni umwanditsi ndetse akaba n'umukinnyi wa filime muri iyi filime Impanga. Sibyo gusa kuko ni n'umufashion designer, akaba afite shop ijyanye ni fashion designer, akaba yitwa Baha Africa Collection, ikaba icuruzamo imyenda ya Meddy mu Rwanda, ikaba ikorera Kimironko hafi ya KCB. Umukobwa mu gihe gito yamaze muri filime cyangwa se muri sinema akamaze kwagira ku bikorwa byinshi bigiye bitandukanye, dore ko afite nk'igihembo cyitwa Best Actress of the Year 2019 nk'umukinnyi w'umugore witwaye neza umwaka w'2019, ndetse akagira n'ikindi gihembo cya Made in Rwanda Award. Iyi ni imwe mu bihembo uyu mukobwa Bahavu afite bijye bitandukanye, haba mu mideli ndetse no muri film production cyangwa se muri sinema. Iyi filime Impanga ikaba ari filime ishingiye ku bakobwa babiri b'impanga babavukana, Kami ndetse na Keza. Ikaba ari filime avuga yuko itandukanye haba ku mashusho, imikinire ndetse n'abakinnyi barimo ndetse n'impano zigiye zitandukanye zirimo. Iyi filime akavuga ko ari filime irimo abakinnyi barenga 25 babahanga kandi cyane. Nyuma yo kureba iyi filime Impanga, nyuma yo kureba Kami ndetse na Keza muri iyi filime Impanga, abantu benshi bagiye bibaza niba uyu mukobwa koko yaba afite impanga mu buzima busanzwe cyangwa se mu buzima bwe bwa buri munsi. Gusa we nta mpanga agira, byose n'ubushobozi bw'abatekinisiye b'impanga series mu bita Fred Legend.
akaba ari n'umukunzi wiwe. Wilfred Legend bakundanye imyaka ine ndetse akazi no kumwambika impeta umwaka wa 2020 ku itariki 17 zo kwa karindwi amusaba yuko yazamubera umugore. Nuko Bahavu nawe aza kubyemera, yemera yuko yazamubera umugore nyuma y'imyaka ine yose bari bamaze bakundana. Ndetse bakaba banatangaza yuko gahunda y'ubukwe bwabo, ubukwe bwabo bugomba kuzaba mu mpera z'umwaka wa 2022 mu kwa 12. Reka tuvuge ati muzagira urugo ruhire. Reka ngushimire cyane wowe banyi natwe hano kuri Yegoo TV, ubwo twaberaga hamwe kami cyangwa se Diane ni muntu ki, ibyo byose twabirebeye hamwe mu kiganiro ni muntu ki. We kwakurikiranaga byinshi mu mateka yagiye amuranga, ese afite izi nzozi, ese yaje kuzigeraho gute, byose twabikurikiranye mu kiganiro ni muntu ki. Reka ngushimire cyane niba wakunze iki kiganiro, kubwira ngo niba utarakora subscribe manuka ngo ku magambo atukura washe kuwakora subscribe kugira ngo ujye ukomeza ukurikirana byinshi Yegoo TV igenda igutegurira. Nurangiza usheringe n'inshuti uzibwire byinshi cyane zizigeze zimenya ku mateka ya Diane cyangwa se Kami.